nta munsi ushyira n'umwe umugabo cyangwa se umuntu uzaba umugabo nibura adafashe umunota umwe ngo atekereze ku cyitwa ejo hazaza he. Ushobora gutekereza ubukene, ikinyuranyo cy'ibyo ubwo ni amafaranga, cyangwa se ugatekereza umugore. Abana bawe bazaba basa gute, babayeho gute? Kuri ya minsi ibiri twahariye kujya tuvuga ku masomo y'ubuzima, ni ku cyumweru no kuwa mbere. Reka nkubwire amagambo ukeneye kumva mu gihe cyose ukiri mu myaka ya 20, ubwo ni amabyiruka. Amagambo azatuma uba umukire ku myaka yawe 30. Nta gukererwa muri ubu buzima. Niba ubyumva ukaba utarashaka, cyangwa se ukaba ushaka, cyangwa se ugishaka amafaranga, niba uri umugore ukaba udashaka gutega amaboko cyangwa se kuzatega amaboko ku bandi, reba iki kiganiro kugeza ku musozo. Ni amasomo y'ubuzima, ibuka ukore subscribe. Nitwa Mugisha Samuel. Ubuzima tubamo buragoye, kandi uko bugenda bucya burushaho gukomera no kuba amayobera akazi. Iyo ucunze nabi ntumenye iyo watakariye. Niyo mpamvu wumva amasomo y'ingenzi rero twungukira mu kiganiro gatabo, amasomo yagufasha mu buzima. Ngo igitsina gore burya nicyo kintu cya mbere cyangiza inzozi z'abantu n'umwanya w'abantu. Iki nicyo kintu cyonyine ushobora kuzamenya igihe uzaba wamaze kumenya uburyo ubundi igihe gikoramo n'uburyo kigenga cyangwa se ugikoresha. Umuntu niba ari umugabo akaba ari mu myaka ye 20, burya ngo aba agomba kwitondamo iki gihe, akitondamo ukuntu agashyiramo ubwenge mu bintu byose akora cyangwa se amahitamo ye yose akora. Uraza gusobanukirwa nuramuka ubaye imyaka ya 20 cyangwa se mu gihe cy'imyaka 20 wiruka ku bagore, abakobwa. Nuramuka ubaye imyaka yawe yo mu gihe cy'imyaka 20 wiruka ku bagore, abakobwa. Mu myaka ya 30 ushaka kuzabaho uri umukene. Urumva aya magambo? Burya ngo amahirwe menshi yo gusabiriza kuba uzaba ntacyo maze, gutsindwa gusa cyangwa se gutsindwa mu buzima, gutenguha bikomeye n'ubuzima bizaba bikugira amajanja. Gusa mu myaka ya 20 y'amabyiruka nubaho cyangwa se iyo uyibayeho wubaka ikintu cy'agaciro, burya ngo birangira ubaye wa muntu w'agaciro nawe, wa muntu ufite agaciro, ufite icyamaze. Uzaba ufite bya bintu byose abagabo ndetse n'abagore bakunda. Nakubwiye ngo aya ni amasomo y'ubuzima. Ukuntu burya bimeze, utakaza intego, amafaranga cyangwa se n'amafaranga buri kuzagerageza kwirukanka inyuma y'abagore, mu gihe igihe cyose uzahiga ugashyira imbere guhiga intego zawe mu buzima. Amafaranga n'ibijyana nayo rwose abagore uzagira ngo barabakuroze, nutakuzi azagusekera. Ibi ni ibintu biba mu buzima bwacu bwa buri munsi. Bavandimwe rero, ngo byaba bibaje burya kuba wabaho imyaka yawe yo kwiyubaka y'ubuzima bwawe wigaragura mu gitanda cy'ubugegera, ntugafata intego zawe ngo uzigereranye cyangwa se uzihinganye n'ibyishimo bituruka ku guhuza igitsina. Ntuzigire na rimwe ufata iminota 5 y'ibyishimo ngo itume buri gice cy'ubuzima bwawe bw'ahazaza kizaba cyuzuye ingorane ndetse n'ingaruka mbi. Bisa naho mu myaka ya 20 uba ugeze hagati cyangwa se mu gice cy'igicamunsi cy'ubuzima bwawe bwose, burya haba habura gato cyane ngo bwire ijoro rigwe. Aha rero ngo icyo gihe cyiza cyo kuvana imikino mu buzima bwawe, dore ko uba warakinye nabwo bihagije uri umwana. Turi abana dukora ibitabarika byanashyira ubuzima bwacu mu kaga. Mu myaka ya 20 rero nicyo gihe cyiza cyo kurema ubuzima bwawe, cyangwa se ubuzima bwawe buzasa gute, ubuzima bufite intego. Ibi uzabishozwa no kwiteza imbere nkawe wowe ubwawe, kurema ikintu cy'agaciro mu buzima bwawe, niyo yaba business, kwiga ubumenyi bushyashya, kandi no kuba mu bintu biganisha mu nzira y'iterambere. Intego. Amabyiruka, imyaka 20, igice cy'ubuzima ubundi kiba cyuzuye amahirwe yose ukeneye kwibikaho niba ushaka ubuzima bwiza. Ubumenyi ukeneye, indangagaciro nzima ni hano tuzigira. Ubumenyi, tactique zose uzakenera ngo unoze neza igice gikurikira cya gatatu cyo mu myaka 30, ni hano uzabyigira, ni hano bibonera. Tactique. Ugomba kumva no kwemera ko ubuzima burya tubaho cyangwa se tubamo mu bice. Bisa naho hari formule cyangwa se uburyo tuba tugomba kubaho muri buri gice, igihe cyose uzi neza ko ushaka kuzarangiza ubuzima bwawe hano ku isi uri udasanzwe cyangwa se uri igihangange. Byose bitangirana no kumenya
ibyo bice uko bigize ubuzima kandi ukiga gukoresha neza amahirwe buri gice kiguhereza. Umva aka kantu, uramutse ubayeho gutya nubwo ntabikwifuriza, gusa reka tuvuge ko ari kubayeho mu myaka ya 20, ubwo ni cya cyiciro cya kabiri cy'ubuzima, ukabaho wiruka ku bagore, unywa ibiyobyabwenge, ukina urusimbi, kwizirika mu nkundo zitagize icyo zimaze n'abantu batari abanyabo. Rwose itegura ubuzima burimo ugutenguha, kwangwa, kwicuza kandi gukomeye mu myaka ya 30. Ikizabaho, uzatangira gukoresha imyaka ya 30 ukosora cyangwa se unashaka gukosora amakosa wakoze mu myaka ya 20. Abenshi ntabwo bizabakundira n'ubu utanarapfuye ubwo ngubwo, kuko bamwe ntibanagerayo mu myaka 30. Niyo mpamvu umwana w'umuhungu yagakwiye kwiga no kwigishwa ku cyitwa inshingano, kwita ku bintu n'ingaruka zijyana nabyo, amahitamo akora akabyiga ku myaka mitoya cyane, azabasha gukoresha igihe cyose neza uko agenda abaho mu buzima. Urubyiruko by'umwihariko abari mu myaka yabo 20, ni byiza kwiga umukino uko ukinwa, ubwo ni ubuzima. Bikira ubusazi no kwangiza ahazaza hawe muri iyi myaka urimo. Buri uko uzatangira guha agaciro kwiteza imbere, gukomera ku ndangagaciro zawe, niko uzatangira kumera neza, ndetse ahazaza hawe hazaba hateye amatsiko nk'umugabo. Igihe ntigitegereza n'umwe, igihe ntigitegereza n'umwe, ibyo tubiziranyeho. Igihe wibwiraga ko kizaba ari inshuti yawe ejo hazaza kitazagutenguha, cyo gishobora kukubera umwanzi mubi ejo hazaza. Nuko twisanga twapfuye cyangwa se dupfuye tukava ku isi, nyamara hari ibyo tutarageraho cyangwa se tutarageza ku bandi. Igihe ni ubuzima. Ugomba gutangira kubaho cyangwa se ugakunda abantu cyangwa se ibyerekeye abagore, ukabijyanisha n'intego zawe. Uko niko kubaka ubuzima bumeze neza, busobanutse kandi busobanuye umugabo koko. Mu myaka ya 20, gerageza kwirengagiza inzara ugira, utwo kurya duto, ibyishimo bike mu buzima, irari. Wiyemeze guca mu buribwe abandi badacamo. Uko niko kuba umugabo, kandi wemere ibitambo byose ukeneye gutanga ngo ugire ejo hazaza heza. Ni amagambo abo ubana nabo, abo kururana nabo bacunge. Ntuzibagirwe na rimwe ko mu isi ubundi dutuye, isi tubamo, tuba turi mu irushanwa. Byango byemere nuko bimeze. Niyo mpamvu bigusaba kugira ubwenge rero. Ntabwo nzi ngo uherereye hehe, gusa niba ushaka ibindi biganiro nk'ibi, andika muri comment hasi ijambo rigira riti duha ibindi. Ubundi nanjye ndongeramo akabaraga kugira ngo twiyungure amasomo y'ubuzima. Reka dusubire mu bindi biganiro. Mwibuke mukora subscribe.